Ndi kugira nyine tuje Uri kugira. Kumara iki none uri kudumfata mpa, uri kudufataho hano? Nyine njyewe. Tugende nyine. Oya, mureka kugenda, ariko ndi kugira namufite amafaranga nje kubaho. Ibiryo. Igiconcori. Igiconcori sinigi. Nyine cyaki. Ni igitoki ni igitoki kiteze. Ni cya kintu bitaga igiconco. Kugira nje kubaha. Kuduha iki? Nyine siniko bwana baha igiconcori. Kugira kuburiri. Ku buriri. Byandi bagira ngo Bya bindi biryoha. Nta mafaranga uraduha. Oya, mwebwe ko murayaba. Uraduhemba. Wanga wacu ko wava mu Mwese none ni mwemwe kumbyutsa iki gihe, njye ndakora iki hano? Byuka ungire neza, utahaga amajoro n'uburaya. Suzana! Suzana we! Yego. Mwaramutse! Gusuhuza. Ni njyewe. Murakomeye se? Komera cyane. Yego, yego. Ni amahoro se ko mucanze muri guterana mwamwana nyihoreye Ni bya? imbwa yananiye iri gutaha amajoro, niba ari mu bagore, niba ari mu Nshaka mu bagore. Torera. Ejo bundi navuye kuri ibi bijumba naza nijoro. Wabaye wuhusha. Wari kunyitaho uwundi wa nyoko, wewe ndi imbwa ya nyoko. Numuhiza kuraza. Kandi ungana utya ubwo. Icyo cyihorere, ndi gushaka Suzana. Suzana yazindutse ari gukura ibijumba ku kaguriro, ngo nava yambaye umuntu araje kureba. Rero cyo rero, mana yanjye, ubu se Suzana we samemukiye? Hari ibyo kumwe mwavuganye hano. Twari dufitanye gahunda ko turazinduka, ubu narinje kumureba ngo tugende, none ndebera ubu Suzana wankoreye ibiki? Uyu munsi ko narasi nabuze n'umugabo n'umwana waza ngo nje kumuha wenda mbe n'ice 1000, ndebe ko ndarara ndiye. Gusa abana banje bararya iki? Uyu munsi ra mu minsi yose aho naje guhagarara ku muhanda ndi gutega abagabo, uyu munsi niho numiwe, mbure n'umwe, mbure n'uwa 500. Habuze n'uwampa magana. Uri kugenda ntabwo uri kubona umuntu. Ko mutari kumvugisha? Komera. Mukomere cyane. Vugisha se uwo, hari amafaranga uraduha? Ndi kugira nyine tuje Uri kugira. Kumara iki none uri kudumfata mpa, uri kudufataho hano? Nyine njyewe. Tugende nyine. Oya, mureka kugenda, ariko ndi kugira namufite amafaranga nje kubaho. Ibiryo. Igiconcori. Igiconcori sinigi. Nyine cyaki. Ni igitoki ni igitoki kiteze. Ni cya kintu bitaga igiconco. Kugira nje kubaha. Kuduha iki? Nyine siniko bwana baha igiconcori. Ni igitoki se. Ikijonjogora ntabwo njyaga ibijonjogora. Abantu urakomenze None se wabikaranze tubyire? Oya. Njyewe ngiye kangenda, ariko niba koko ari indaya nk'uko uri kubivuga, umva yarorowe ntoyarezwe. Uri kureba yumye nk'utagiye agasemeze nk'ururagara rwira. Uyu yarorowe tu. Sinarorowe, wowe uri Ureke ngende, ureke ngende. Wowe. Umva muze, nawe ntabwo uzi kurera, waroroye urugwana, waragoroye. Uri Mbese nawe ujya kuntukira umwana ndamutuka lise, nawe uri ukuntukira umwana. Ubundi yagenda pana kuhakora iki? Ubu ufite amana nawe ntugasekwe do. Ikindi nshatse rero, niba utabona. Wagenda, wagenda. Ukunyukana hano, urukunyukana hano wowe nzanye. Ariko ibi ni si. Akagore, wagenda iwawe. Agaki? Akagore. Wose uragaki dore ko gasa wagira ngo kumye ubugufa. None se wagenda, wagenda iwawe. Wewe se mwibaza aramazi asa na Reba uko akanga. Wowe se usa nk'inyama y'inyoni. Ndamaze njyewe uko nza nuko Imana yandemye kare, ariko mwe Imana yarabumbye mu bitaka by'umukara we. Ubu ari byo byari bikuzanye kuri umugore wawe. Aha, uze kuntukira umwana aho ngaho, nje ntabwo ibyo. Ninjye wa mwisi ndawe. Ntabwo biri. Si wowe wa mwisi ndawe. Kwa umwana wawe sinwe mwisi ndawe, nawe waza umwita inda. Igihugu yawe si ubundi. Genda wakagore. Gira aho ngaho. Genda. Ziba zikazahuhuza. Ngaho Icyo ni icyacu. Kakunyita wuwundi wuwu ya nyina kaza kubyita urwana rwako, njye ndi wuwu ya nyina, ibwira no kuyibira ibijumba niyekenye. Nyine ndi kugira tugende tuje kuryama. Turaryama nawe. Mwese. Kugira kuburiri. Ku buriri. Byandi bagira ngo Bya bindi biryoha. Nta mafaranga uraduha. Oya mwebwe uko murayama. Uraduhemba. Uraduhemba nubwo Unoze twakugirira ku buntu uduhembe. Oya mwebwe murayama. Ubwo tubonye ikiraka. Umuntu akagira gutya nta n'amafaranga uramuha. Aha tubonye ubwo akazi mwebwe rero. Murangira Twiboneye nimumpe ikiraka. amafaranga. Twiboneye ikiraka cyo kumugira. Uraduha ngahe? Oya ni mwebwe murayama. Uraduha ninjye n'uyu. Ntacyo uraduha ve. Oya mwebwe murayama. None se ubwo urukumbu umuntu yaje mu rugo rungana gutyo nta mafaranga uramuha? Murayama ta. Kuko tugenda. Ntabwo Ujya kumva kirumanaga. ukuntu biba bimeze. Ntabwo kirumanaga. Oya. Tugende. Tugenda. Ko nimumbabaze. Turahuha. Urandebera ingegera. Kanyi! Kanyi! Waramutse? Izo mburamukozi zibyuka ziri kumenera urugi mburamukozi. Mburamukozi Mbese ni wowe? Dore ni njyewe. Uzi ibintu bimbayeho? Ntuzasubire kwa Manyanga. Mva nabyukiye kwa Manyanga ngiye gushaka Suzanne. Nari twari dufitanye gahunda. Umva, uzi ibintu bankoze? Nasanze ari gutuka umuhungu we ngo ni indaya, ngo asigaye arasambana. Ngezeyo ndakomanga, barasohoka we n'umuhungu we bose. Abaravuze ngo umuhungu we ni indaya ngo Ntabwo uciye mu ijambo ibyo uri kuvuga nabyumve. Nawe ndabizi ntiworoshe. Muri icyo gitondo wari ubyukiyeyo ujya gukora iki ko nawe wigize indaya naho wari ugiye gusambana na Manyanga? Ni ibi nawe kandi mfitanye gahunda na Suzana. Tunakuzi neza no mwikaritsiye nibyo byari bikubyukije wandaya we mvira mu rugo. Ubu wasambana ukajya gusambana na Manyanga? Manyanga sinakubwira. Reka nkubwire bari bampiritse mu mbuga iwabo. Njyana ndi kwiruka ndavuga ni ibi bintu. Ubundi si zirangegera wirigwanaga nazo na Manyanga. Ndavuze ngo Manyanga mburamuko. Uzaje urajya y'abagabo gusa. Mvira mu rugo. Umugore wigize ishano ku musozi ngo ni indaya. Kiboyo magusa. Kakabwa na karindwi. Mugiye Ndebera iyi ndaya si muyijyanye he? Iyi ndaya kureba. Iyi ndaya no kuri kano gasozi ko kuko ibutare yirirwa irafata abagabo b'abandi Abasheri mumwihore. Ubu si mumujyanye he karaba ko abanduza umutezi. Bagiye kwigirira none rurukwasa. Nyamaze reka mbabwire ndahame dore arabanduza umutezi afataga abagabo b'abandi ku ngufu n'utwana ku ngufu. Dore iyi ni indaya yamara amaji. Iyi ni indaya yamara amaji. Ibyo ntago bikureba. Nenze ifite na mburugu na kureba. Nyamaze mushaka mwareka mugende mu iyi ndaya muyihorere mugire uragenda uru duhuye gute? Ubu ko mungana gucyo mugiye mu buraya mugiye birakureba. Ibyo ntago bikureba twigire. Abasheri banje abaguteranya ntabwo barabura. Abaguteranya ntabwo umuntu agiye kwigirira rukuza rukwasa. Kubanduza umutezi na sida na mburugu. Ruramwaye. Kate njye kubivuga shaka njye kubivuga ko mugiye gusambana. Njye kubarega. Banguka. Ntashye. Ikibazo. Hano ni wo mu rugo. None se uko nkubita. Utangirwa abantu rwa wari runini. Nini none urabiki? Urabiki ko rugeraga iyo hirya gusa. Ntacyo utaba umeze nka babandi umuntu abwaga ngo gira gutya. Urukanda. Injira banji injira. Munyitereye ubwoba. Injira. Aya bw'iki gihe burakabije. Rasikanyingira. Nima kanyi. Kanyi. Andavayo. Andavayo n'umubwire. Ujya kunkora mu mirimo muri. Andavayo n'umuhereka ndahumaniwe. Nkubwire ishano mpuye naryo. Bigenze gute? Abahungu bawe mbabonye bari kumwe na yandaya yo kukibutare. Rwa rugore rubyibushe rwa rundi rwanduye umutezi rwanduzaga abantu bose umutezi. Umva nushaka urekeraho we abana banje nabareze neza. None se ungize umusazi nukuri kw'Imana ndababonye. Abana banje ntibasambana ahubwo niweho wigize indaya buriya ahubwo niweho wari ugiye gusambana uri kugira ngo bataza kubimbwira. Nyamaze ndarengana ndababonye. Nzi uko nabareze. Nyamaze nukuri ndababonye. Ahaha simbikubwira ngo kugenzwa n'umunywa gucuruza amagambo nushaka ubyihorera. None se ko nari mvuze ni reka mbikubwire ndeka guceceka. Nyamaze ejo nibarwara umutezi bakandura mburugu. Uriya mugore yaranduye uzabarambarira. Nkwiyame ku bana banje. Cyo ngaho. Sinzi icyo ubashaka. Abana banje ntibasambana nabareze neza gikirisitu. Nyamaze dore ndabivuze dore bagiye gusambana. Wayobye uriya wibeshe. Ahubwo ni weho wari ugiye gusambana. Ukuri kuranyagirwa ikinyoma kikugamishwa. Reka nze nigendere. Reka nigendere. Abana banje nzi ko nabareza ariko abagore banshakira iki ku bana. Ubwo buriya bashakaga kubasambanya. Kanisubirire mu mirimo. Ko si ibi byafungiye mu nda byagenze gute ko ndi kumva harimo abantu. Yawe kakabwa na karindwi. Kakabwa kari. Ibi bintu byagenze gutera. Kagenda ndi kumbona nyoko yanyu. Bigenze gute uyu mugore wanyu koko? Ntabwo nananirwa ko reka nigende. Byagenze gute? Sinari gusa. Ndamaze. Byari birimo arimo gusa. None se birimo arimo nibyo ujanye imyenda yanjye n'uburangiti bwanjye ndaraga hari n'amakariso ntuyikoreyera uru runtu. Weho abahungu bawe baje kuntereta. Ngo baze bangire. Bakugira gute? Bagize kugeze mu nzu nikuramo akugera bangire ko barandeba gusa. Bari baragira siki. Jewe nyine bya bindi by'abakuru. By'abakuru? By'abakuru si ibintu mwinjiranaga no mu nzu y'Imana ntimubivuga ntibicuri gutinya kuvuga. Barakogosha. Byari bakugize nyine abahungu bakavuka. Ego nyagasani. None bigenze ute? Nyina weho ngenda ndicuruza. Ndicuruza? Ngenda indaya. Ubwo rero bari barama amafaranga none barayanyimye kandi banze no kundongora. Ego nyagasani. None ujanye ibintu iyo ujanye ibyawe si byanje ukabisiga. Nje barura kurongora none ndabijanye mu byo bwo kugira amafaranga twavuganye gavemo. Nagiye. Ariko mana yanje dore urubyaro. Nguki noneho ubu biri mu nzu. Komera ma. Ntimumvugishe nabi gogini. Ibintu numvishije nibyo cyangwa ibiki wumvishije? Ariko mana yanje. Kuno si ukubyara tu. Wajanye amakariso gawe n'imyenda zawe. Sinarabyaye naherekeje abandi nagize gute. Murabonanye? Bana banje koko mwihandagaze muje kugura indaya none n'ibintu irabijanye. Nirirwa ndi gutuka indaya ku musozi abantu bigize indaya kuri guno musozi. Namwe muje kugura indaya koko ibi bintu koko muri kubona ari ibyo n'uyu ntabwo ari njewe wimbekera urutwe none se ko mwari wajya n'urubase warujamo urudodo runini rungana na guca. Ariko ubwo muri kubivuga nta n'isoni mufite. Hariho n'ibyoya byinshi. Koko muri mugiye kungira igitaramo kuri guno musozi kandi bambwiraga ko abana banje bitondaga. Nta nubwo yogoshaga ma namwe nibagiye kubikubwira kandi ni wowe wabiteye. Ni wowe wabiteye si kimwe se nta mwari muri mu nzu. Jewe rero bana banje mureke mbagire inama. Mureke mbagire inama. Mureke mbagire inama nk'umubyeyi. Mureke mbagire inama. Izo ngeso mugiye gucubukamo zizabageza habi. Mbese aho nyine mwazanye abagore banyu mukareka kwirirwa muraja kugura indaya. Nirirwa ndi gutuka indaya ku musozi nimurangiza mugire. Ngaho rero mwihangane. Sibyo? Mutongera kuja muraja kubunza ubwo bududu bwanyu. None ko tujana imyenda ziturambarira. Muje kuyishaka. Mugende mumuhendahenda yibasubire. Genda mutubwire ngayigure. Ndareka muhendahenda ariko namwe izo ngeso ntabwo ari nziza. Nimuzongere kuzisubiramo reka nshake n'udufaranga. Nje kuzigomboza ndebe ko muragenda. None muraja muragenda mwanditse iyo midigi. Sikari ukaruyu wabiteye njewe. Ngamusubire mu nzu nje kureba hano mpafite nk'igihumbi ndebe karazinsubiza. Agahinda ziraranye si ahara arazimpa. Ne wowe umugurira iki n'ikigabo kirashobora kuja mwabira ibintu binini ntabwo tubijagamo. Mugurira umugabo nje ndasezegana indaya nje no kugurira indaya. Njewe ikintu ngiye kubafasha nk'umubyeyi. Mumbabarire mutazongera gusubira muri zirangizo. Ngiye kubashakira imyenda. Ndebe ko mwazambara ejo bundi dore yambwiye yuko yicuruzaga ku musozi hose bamuzi. Udasanga azambaye nangwa akazigurisha bakavuga. Agakobwa katuye hari agashasha. Reka ngenda kuzibashana. Ariko namwe izo ngeso ntimuzisubiramo. Hari umugabo abantu bimukiye ari afite agakobwa gafite amabuno. Ko nyine ni gato twagashobora. Kandi izo ngeso nazibiya. Nje nirangenda noneho ndareka kuja kuzizana. Ngareka nje kuzizana ariko iyo ngeso yabajana mu birumbukiro mu kuzimu neza neza mugasha mugakongo. Reka nzibazanira ariko nibongera turi guteka. Nibongera nzabiruka. Ariko mana yanje nirigwe ndi guhiga indaya ku musozi. No abantu bambwira yuko n'abana banje bari kugura indaya mbihakana ahubwo mbatuke ko ari izo ndaya. None n'abana koko mbifatira. Kanze ndebe inama ngiye kwigira. Ntabwo nabishobora kugira ngo nanje bangire igitaramo ku musozi nkuko nanje ntabyihanganira. Ahubwo ukuntu ngiye kubigenda, ngiye kubicaza mfata utujyujyu twabo ntuzirike. Iyo nama niyo nta yindi ku buryo batazongera kubona abagore b'abandi n'abakobwa b'abandi ngo bifuze kugura indaya. Iyo nama niyo nigiriye kandi niko ndabigenza.